yacu, ikipe y'Abanyarwanda. Barimo. Ariko se umuzamu wa Rengo yari arihe, ko mwashitangira atagaragaye mu ifoto? Hari ibintu ajya atindaho, ibyo bintu nta nubwo nigeze mbibona. Match itangira ntabwo ari mu ifoto, yari ari heza, yari ari he? Si ifoto ya match si? Zigare. Hari uwo ubona? Dore ifoto Kandi ya match ngiyi. Hari nyine hari ko binjiye, umuzamu ko yinjira inyuma ya Reka ya turebe. kapiteni, siko umuntu wagira ngo harimo gap y'umuntu nyine basize ari. Umuzamu. Yarasigaye acanga irangi muri vestiaire. Hehe? Hari uwo ubona se? Nese ko umuntu umwanya we bawusize n'ubundi? Nyine ari. Nyine ari. Aho yashamanye fi. Zanye ya marira y'ibikeri. Vige kandi arongera. Hari heza. Akadimu afite utuntu tw'utugenzo twe. Reba, barasuhuzanyije, ntawuhari. Ahari. Ariko abasifuzi nk'abana. Nese kuki babyemera ibi? Bamenye batarabyibukaga, ntabwo babibonye, ntabwo Ntabwo babibonye. Umusifuzi ariko niwe mfuro yashuri naramubonye. None se? Kadimu nta narazi. Atu yakoze parade akuramo afata baro. Eh? Rwana nayo avuga ati ndawuzi. Umuntu. Uriya w'umukobwa ni uwawe, ko nabonye No mu akazi ifoto gusiga. ya Rayon se umuzamu ntiyari arimo? Dore nguwo arimo. Yarimo. Kandi ifoto nkweretse nyine mu nama. Yaraje mbona bamaze arimo. kugira bagiye. Hano barangije. Yaje atese. Numva ntiyigeze asuhuza abakinnyi ba Mukura cyangwa abasifuzi. Kadimu. Uriya yanze kubakoraho. Kadimu ndiye yakoze agashya. N'umuti wari uri buriya. Kadimu ko akomeje guca impaka. Kadimu ndiye yakoze agashya. Yarabeshyaga ngo baramushutse ngo bamuhe Sikora ibintu. ubwa- Kuko niwe original. Ese nababwiye? Niwe wenyewe. Nababwiye ariko. Kajya no mu Kadimu kihe Ndiaye, gihugu? No muri Senegal. Senegal. Kadimu Ndiaye aciye impaka iyi juru ni habayemo utundi dushya, nibwo bwa mbere njye mbibonye. Mwasohoka wenda hakagira umuntu uza nyuma yatinze, ariko noneho ukuntu banahagaze basizemo espace ye, ariko kereka nimba yararwaye mu nda wenda agasigara bagiye kuza akumva ubwoba agasigara yikiranura n'umubiri. Nese uku yaje ate nyine yinjira mu kibuga? Tereka kuri wa match Gusa, isa nk'iyatangiye, nta hantu- nta muntu wemerewe kwinjiramo wundi Nta hantu, nta kazi yigeze abona, mbese hari umupira yigeze akuramo. Nubwo nicyo yari. N'ubundi ashatse ntiyari kuza. Urareba nk'iyi Rayon mu by'ukuri kandi nta mukinnyi n'umwe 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 urimo hano ukwiye kuba abanza muri Rayon. Mitima y'Isaac. Mitima. Reka. Oya, Mitima ni umukinnyi. Nawe si umukinnyi wo kuba yabanza muri Rayon. Yabanzamo pe. Wenda azamuye urwego muri iyi minsi, ariko still N'umwaka ntabwo ushize ari yari hejuru umukinnyi. erega. Seze ebyiri kandi ariho Wagira- wigaragaza. Ukoze seze ebyiri Arahamagarwa. arahamagarwa. Oya. Erega ukina muri Rayon uba ugomba guhamagarwa. Oya, ntabwo ari bose. Ubanzamo, ariko ntabwo Uwitwa Serumogo uyu munsi ari Omar ntari muri kabiri nziza ziri mu Rwanda, ntari muri kabiri nziza ziri mu Rwanda. Ninde? Serumogo ari Omar. Oya. By the way, narakibyibuka ubwo tuvuze kabiri, ndabyibuka bamutaramo muri Kigali avuga ngo yibye matera. Anaduha interview hano ari kurira rwose, avuga ati naharabitswe bikomeye cyane. Ngo ni umuntu yasabye serivisi babanaga ahubwo arayimwima, bahamagara itangazamakuru avuga ati muze mbaho umuceri. So Arabeshya. Yarayibye. Arabeshya. Yarayibye rugira yabo. Iyi match rero nta kintu twabonyemo usibye icyo gitego cya Ko wambwiye se Gasongo kameze kivuye muri Igitego cya corner. Gasongo. Guhuzagurika ahubwo. Ni koroneri bateye Gasongo, kwa kundi nyine yaba yazamutse arabasumba nyine awukwikira. Nta Ariko kindi by the way, kidasanzwe. iyi stade rero abantu bicare babizi, umuntu uta Gasongo Rayon Sport Yayereje. izajya imubanza he? None se ahantu inshuro zose aratsinda, yatsinze APR muri shampiyona igitego, Iyi match nushaka atsinda Nta kintu igikombe cyarimo. cy'amahoro. Na kimwe. Niyo match Atsinda narebye. Iyo ku koroneri gikombe cy'amahoro. yabyaye igitego. Urumva Rero kare nta bakinnyi. Do rekera do, Kuko rekera uriya rekera nta rekera aho ngaho, mbonye impamvu match yababihiye. Dore se- Magnifique, sa nk'usubira inyuma, subira inyuma kuri action ya Arsene. Nta match mwari kubona, ndabibonye. Reka urebe, baratanga umupira, urabibona. Uyashaka guciga bamwambure. Bawutware none sasa banimiye umupira muri oya, ntabwo ari ahangaha na oya, ninde action ya Arsene yateye hanze ya surface, umuzamu awufata? nyine ibi nakoreke birakomezanya. Niyo itukurikiraho. Niyo yiyise. Ni Aha, iyo. hagarikiraho, aharenze. Urabona ko Waharenze Ukuntu aho bari nashakaga. Ikibuga cyarimo abafana buriya stade. Bari Kare- barimo. Yari yazanye Karenzi. kwasiteri zirindwi. Naherukaga kubona, urumva? Zaramanutse. Naherukaga kubona Bari- action imeze itya. Zaramanutse pe. Ba Brandine se ntibabonaga? Kuri match y'ejo. Club yabo. Urumva Magnifique, uretse kwivanaho ntiwayibonye. Kuri match y'ejo ya Man City na Arsenal, uwitwa Arteta Uretse kuvuga ibyo bintu buretse gato by'ejo. ndi gushaka kwereka nyine icyo bita kudefanda. Rayon yari iri kudefanda match ejo ku kigero cy'uko bajya muri opération ziri offensive kare ari abantu babiri contre abantu barindwi. Nta kintu cyari kuvamo. Nta kintu cyari kirimo. Nta match mwari Noneho buzikora. byambiye Noneho kurusha. ndakonfirme. Mete. Rudasingwa. Corner yabonetse ku buswa, sinzi umuntu wawurengeje. Wawurengeje. Kandi bitari ngombwa. Abishyiramo. Ni Rudasingwa. Pascal. Eh? Uyu ni Petit Score. Oya. Ntabwo yakinnye. Uyu ni nde? Arsene. Uyu ni Arsene. Na Rudasingwa. Urani Prince. Ngaho ndebera abo bantu bashaka igitego. Ntango nibo bantu babiri bari muri opération ziri offensive, nta match mwari kureba. Twarakubititse, twarakubititse. Oreyo. Gusa mu Noneho gice cya kabiri hamwe mu n'uwabonaga ari gukina ni Arsene, yahise avamo. Ariko Yaravunitse. wakubitishije, tukareba icyo gitego, tukareba n'ako gacenga ka Cyane. tatu kariko gacenga. K'umunsi. Yari mu kipe. Eri tatu. Yahemukiye Nsabimana Aimable, ari nk'umutoza w'ikipe y'igihugu, yahita guhanagura neza burundu. Yaramusibye, ubundi babyita ngo Yamukoreye ni akantu ugusiba. aza kumva ashaje. Match hagiye amunaniye nawe, Haji rwose bamusimbuje ubona byanze. Ariko se Haji yashoboye ni iyihe? Uza muri équipe nationale. Mubura ibyo muhamagara, mugahamagara ababonetse Nubwo ndimo abahari. ndi kwibazaho ni serumu. Ubuhaji Kagakoryo. iyi saison kuva itangiye, mbwira match imwe yahagiye yakinnye neza iyi saison. Iyi saison ari muri méforme itabaho. Twategereje ko yagakora. Ahantu yakinnye neza ni hamwe honyine. Na Arsene nuko. Ari muri Aha, Arsene yari match yakinnye n'ejo neza. niwe wakinaga. Nk'inyagatare batsinda N'ejo ibitego, bundi atsinda ibitego niwe bibiri kuri wakinaga. match ya Nyagatare. Yakinnye neza kare. N'ejo bundi niwe wakinaga. Haje aheruka gukina Arsene we neza. arakina pe. Haje aheruka gukina neza kuri Super Coupe cyagiye batsinda APR bitatu. Yinjiye mu kibuga asimbuye, yarafashije cyane bitewe n'ibyo umutoza yamukinishaga. Ariko numva nta match yaje aheruka kudebloka situation rwose, wabonaga bisa nk'ibigoye. Hanyuma rero ubwo turebe icyo gitego cya Gasongo n'igitego cy'umutwe. Nahoze mbona barabase umupira warenze umurongo. Warahenze kandi byaragaragaraga. Wakoze muri filet wo. Wakoze cyari Wowe wakoze no muri filet wako rwose. n'abakinnyi bitigeze bakirekarama kiriya gitego. Waguyemo mu izamu. Se nk'uwihutisha rero kabisa, amashusho meza cyane dukesha bagenzi bacu ba B'inyarwanda. Mwita kari keza, muri kumwe ibitari bye byose, ari mu kazi kose rwose uyu muhungu. Yari ariyo kabisa. Yari ariyo. Ese nk'uyu Rudasingwa we, ese wa mugani wa Karenzi, arabakiye siporo ubona ifite iyi ni Rayon twahoze tureba koko? Turashaka igitego, kuvugurura turashaka bazavuga. igitego, turashaka Baracyari igitego. bato, irimo irubaka. Ariko barabizi. Iri kubaka. Irimo kubaka. Irubakira kuri nde? Kuri Master no kuri Eric na Irimo irubaka Rayon. Nta abato, nta buzima. Reba. Eri tatu. Dore we Tatu mukinnyi nabonye byibuze Reba nka Eko, pasi mu yahaye Rwanda. Uwitwa Reba Petit Score pasi nawe ni y'uriya umusaza. mutaramu. Kutari kuri magnifique. Ziri kuri zose muri rusange, abantu birebere. Tatu. Abita Ahantu ni hasi. yahaye. Ni aha. We nari kure, we zireke zigende, tongera tubibona gutyo, si ngombwa We kubihagarika. si ngombwa kupozinga. Ni internet. Amwita Kanamugire Roger. Hano ikintu cyitwa confidence ukuntu ari ikintu kirenze, umuntu utaruje Jyana ku zindi match. asiga akina. Jyana ku Igitego zindi. twakibuze. Ubwo igitego, twigende kuri match kuri match, tujye y'umunsi. kuri match ya Kiyovu ndetse n'ikipe ya Musanze. Iyo bita Musanze yavuye i Musanze, abantu bose Ibyamunaniye. bashobora ibyo akora. Oya Migisi, iriya ni match ya ntuza ya Reba bari bagiye gukina 3-1. Dore ngiki. Kiyovu. Iyo bita Kiyovu Sport. Kiyovu rero, Kiyovu irambabaza. Kiyovu ikwereka ko abakinnyi bafite ubushobozi, yagize ikibazo gusa cy'imibereho. Imiyoborere. Kiyovu iyo iza kugira imiyoborere myiza, iyi iyi saison yari kuba ikomeye cyane. Nanjye naraviviye kuri Kiyovu ku bakinnyi. Nyamara mbabwira. Usibye wa wundi Harande wenyine. Ariko Sefu yarahagaritswe. Rukitoma ye. Oya kashe. Sefu yaragarutse. Yarahagaritswe. Yarahagaritswe. Igitego ngicyo. Hari ibintu ntabonye ngo namukura, abantu basuzanyije ntabwo bari buzuye. Oya se. Ibyo sinabibonye, ariko birababaje. Abantu basuzanyije ngo ntabwo bari buzuye. Ntabwo bari buzuye. Batatu, batandatu. Pole ntiyuzuye. Simbona se buzuye. Twikomereze, n'abareba banga ko ubundi rero babwiye ngo iki cyabaye gutya, bahita baba équivoque, basubirisha ikindi kindi baturumva, ariko naha byari byagenze gutya nguko rero Gasongo nyine aciye impaka, hacirangira ityo. Ariko abaturage bo bihuye baciye imiryango. Si ibisanzwe Bahombeje se. Mukura. Ya stade barabaye. Baciye umuryango. Ya stade ariko hari umuryango bahora baca nimba barawusubiriye. Barawusubiriye. Nimba ukoze muri Barawuca. papier hygiénique. Barongeye barawuca, abantu barinjira. Usibye ko ntabeshya. Abantu b'i Butare Abantu bagira hari imbaraga ikibazo cyo nyinshi. kwinjira. Ni Butare. Huye Huye rwose. narabibonye, ni ibibazo kwinjira. Kwinjira Bisaba kwinjiza intervention kwaho. ikomeye cyane. Kandi noneho sasa cyagiye Mutarama yaza atubwira ati match y'i Huye, ati ibintu byose biri tayari, nibwo tugiye kweseye buryo. Oya, ahubwo na système yari yapfuye, na système rwose yari yapfuye Cyagiye abantu. wa Mutarama wishyuzaga. Na système i Huye ejo yari yapfuye, nako Tugiye kuwa kweseye gatandatu yari ibintu yapfuye. byose ko byagiye mu murongo kandi bigomba Abantu gukora. b'i Butare nabonye ikintu batinya ari imodoka. Iyo uzanye imodoka iwano bahita bafungura vuba vuba. Bibaze ko bakoze agashya. Rero Ati hari umuntu bita Munamira Alexis, ntabwo tumuzi. Buki? Byagenze bite? Ahubwo kujya kwinjira uri itangazamakuru. Wa, ntabwo tuba tumenye ko ngo aba bashyizeho ngo abantu bari bangahe, bari 10. Kuri liste y'abanyamakuru bagomba kureba match. Natwe Karabaye. tugera tuba tuti amakarita araza kurya. Ati iyo karita Reba ntabwo. handi aka ngaka bavuga ngo ni penalty. Kamucera. Edmo Gatera niwe wintervene. Aka nako kari kabuze inzira. Witwa Nsabimana Aimable. Oya, araje, arirye, rigiye kuza mu kanya. Oya, reka tugere kuri match ya Musanze ndetse n'ikipe ya Kiyovu Banza Sport. natwe mu kanya tube tuyivugaho mu gihe turagera. Arsenal. Marcel sha. Ay, ay, ay. Ikipe yarashize pe. Yarashize, reba Rashida wayabuteye. Rashidi aravuga ati nica umuntu cyangwa Amwe chatese. Nta aha amafiyeri yahageze ahangaha, amafiyeri yaramaze kwinjiramo. Yaransekeje isa nkurave, yarashize gushyira bivayo yewe. Ariko arafunze. Arafunze, niyo mpamvu. Ariko ubuntu yarimo bukora. Nutayikorera. Bageze bavuga ati Kari gucenga uwitwa Eritatu. Ahita awukambura. Eritatu nawe aravuga ati nanjye ndaza kujya, siko mbona bari babaye imboga abahungu. Bari hari. Match ibishye rero ivuna kubi. Iravuna. Mwita Mitima Isaac ama intervention bari rapide buri nshuro zose cyane. Aha Etense amini ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya Kiyovu, sinzi niba Magnifique buze kutubonera amashusho tukareba kuri iyo match ho gato mbere yuko twambuka tujya kuri match ya Bugesera ndetse n'ikipe ya Etincelle, match nakwita nka match. Dore wa mutwe wa Sebwato muya ni koroneri bukurikira. Ubwo yamaze nk'iminota 2 yizamukiye. Amavubi. Yari yizamukiye, niwe wajyaga kwiterera imitwe. Kubera ko nta mwataka uhari, ariko nawe ureba mukuru ukabona nka defense ya Minia nta hantu wapfa kwinyura. Umuntu wenyine wakora surprise ni uwo mwana. Ase umuntu bambwiye ngo uri muri Mukuru uzi gukina wa ntuza wa mu Cameroon bazanye ejo bundi, mwaramubonye ejo? Yari yarasimbuye. Ahubwo na wa mugani wa mutoza yamuzanye asimbuye kandi yabuze. Yarasimbuye, yaje basimbuye. So, Shaka ryo mu bitabo ni irihe apu ahise rirangira. Byarangiye, okay. Musanze ndetse n'ikipe yitwa Kiyovu, sinzi mo match turi buze kuza Ariko uyu nawe kuyibona. bagomba kumurekura yeme. Ariko félicitation Y'Umurundi. vraiment ku inde? Mvuye kure nari mvuye, yitwa mvuye kure hano. Manu si saison simwe yasinye. Niyigendere kabisa, twaramubonye ntiyatubona. Mvuye kure Emmanuel Manu. Aracyahamagarwa muri équipe nationale? Kora peruka, ntabwo yahamagawe. Kabisa Ntabwo arabikwiriye. yahamagawe. Magnifique dutware kuri iyo match ya Kiyovu nimba yayibonye, nimba atayifite tujye tujya i Bugesera direct. Ariko Kiyovu rwose Kiyovu félicitation. yaboneka ibyo byose. Félicitation, mbanza hari ukuntu umwuka ugenda ugaruka gake gake, bizagera bikagenda neza uko bikwiye, kuko bigaragara ko potential zo barazifite zo kuba bakwitwara neza. Nazo mbona barafatiye n'uwitwa Nzeri Rwanda Jimmy Jihad, umuzamu wabo. Ariko ngo yaramaze imikino myinshi. 110. Inde? Nzeri Rwanda Jihad akinye imikino 110, nabuze mbona hari agatrora. 110? Eh. Burasa yarigeze. Arayigeze. Cyangwa harimo n'iya mbere atarajya muri Mukura. Kumenya barayibaze. Mbere ko ajya muri Mukura ari muri Kiyovu n'ubundi. Yigeze gutizwa, ariko yagiye muri Mukura atijwe, ntabwo yigeze agurishwa. Ari no kuva muri Mukura ahubwo byara harajemo n'ibintu by'ibibazo. Yagiye akuramo sabu yakoze. So reka two kwitinda iyi match, twigire ku zindi match. Habaga undi mukino uwo munsi wagomba guhuza ikipe ya Lyon Sport ndetse n'ikipe ya Mukura Victory Sport El Wazil hariya Nayo mu karere ka Huye. Kabisa byari fresh sana kabisa, mwari muhari. Se abantu bashaka kujya. Magnifique, tugende tumanuke za Huye. Kipe yitwa Mukura Victory Sport, nyuma y'uko yari imaze gusinya n'umufatanyabikorwa ndetse n'umuvugizi wabo witwa Gatera Edmo yari amaze no gutangaza avuga ko ikipe igomba gukubitwa akanyafu. Kanze nshake na kaka audio hano aratangaza ye. Kuri context ya match byabaye byafatwa nk'ikinamico, nk'intuzi, nk'urwenya. Tutabinyuzaho akanyabu. Ese Mukura yo ifite ikihe kibazo? Nta gisubizo ifite. Uzi ko Mukura, ninde watsinda igitego se mwebwe mubibona? Ninde se usanzwe uyitsindiye? Ese isanzwe itsinda mugani match zikomeye, ntabonye ko na Bugesera Uzi ko bencheri. Option ya nyayo Mukura yahushije match yose ari Sebwato wagihushije. Sebwato yageze hararakara, arazamuka ajya kwishakira igitego. Reka reka, ntabwo bishoboka. Bikamubwiye. Sebwato yamaze iminota 3, ni nk'itatu ahubwo yazamutse, yasize umudefanseri inyuma. Nta mwataka. Uri bugitsinde ku mutwe. Reka reka. Pe. Habuze yakubise umutwe unyura neza. Ariko na Rayon ntakirimo. Rayon yashyije ikibonobono nayo nta kintu bakina pe. Noneho ni imwe muri match zibishye mbonye pe. Nabonye njye no muri shampiyona. Uzi ko yari match yari ibishye iteye ubwoba mu gice cya mbere, nta kintu na kimwe. Cyabaye mu gice Nta cya na mbere. kimwe. Mu gice cya Ahubwo kabiri Mukura yanarushije Rayon ugiye nka possession, nka bino twarebye possession, ariko bya nareba City na nyine ukabona Arsenal. umuntu watsinda igitego, harimo umuntu udahindukira umeze nk'in Barayirushaga, barubakaga, barapasaga. Mwataka wari wo mu Mukura uhindukiye, ariko uwitwa Lofti yamaze kubona ko abasifuzi bo mu Rwanda ari imfube. Yakubise hari bakita ku kijya kiboro bicaramo. Ananirwa Bande gutoza. Banc de touche. Byose arabizi ubwo ni umuhanga. Yakubise banc de touche. Gutoza nabyo. Reka da, iriya kipe Abafana bavuga ko n'uwayiguha yahita imanuka akina kare. ibintu bidasobanutse None se rwose. Ubu reka ndebe line up yabanjemo: yari Kadimu Ndiaye, Mitima Isaac na Sabimana Aimable, Ngendahimana Bugingo Hakimu, Serumogo Al Omar, Uwo hanyuma yashyizemo. Kanamugire Roger. Serumogo burasa imfu hejuru. Niwe mfubi. Ariko Urumva, attention, Kalisa Rashidi, itangaza. Prince Umudefanse wundi wahoze muri Iraguha Kiyovu na Haji ndetse APR. n'uwitwa Tuyisenge Arsene. Yari iyicenga rya saison. None se umutoza rero yanimye défense ya trois? Ntabwo bishoboka. Umutoza wa Rayon yakinye défense ya trois, kuko ndi kubona Mitima Isaac, nkabona Aimable ndetse na Ngendahimana. Oya, ariko Ngendahimana yari ameze nkaho ari gukina imbere yabo ahubwo. Ari gukina gatandatu. Harimo na Roger na Kalisa Rashid. Yari yaparitse umutoza. Yari yaparitse. Yari kibisi, nta match mwarebye kuko Charles biri Barre yaje defensive mu cyane. kibuga. Niyo mubwira ngo igice cya mbere nta Nta kintu na ballon kimwe n'imwe. twarebye. Kuko iyi médiane ntabwo yakereya rwose. Nta kintu twabonye igice cya mbere. Gusa Mukura yari hejuru, yari Ubwo Rashid Ntibyageragezaga. yakinye 10, nicyo bivuze. Yego. Hanyuma Roger akinana na Gasongo Kuvuga ngo gatandatu. Rashid yagiye mu mwanya wa Muhirekebe, yakinaga nk'iriya poste Muhirekebe bakina ubundi. Wabonaga ari Rashid Ubwo wa ni 10. Ni 10. Ariko match yari ibishye, abantu barebye iriya match igice cya mbere bose barasinziriye. Muri half time nibwo twarimo tugenda dukangura abantu. Uwitwa Yusefu se Tubwira ko yaje kuza ate? Yusefu yaje asimbuye, ariko Yusefu yabaye Ikabyo gusa. ari abantu Charles Barre, Yusefu Lahdi Iradukunda. Yusefu we Yusefu kuri Emmanuel aza yikinira utuntu. Umukinnyi yaravunikaga niwe wajyaga kuvura. Ari kwerekana ko kuntu ngo reka nkore tumuhe possible abantu byibuze. Banyibuke ko mari Cyane. Hari icyo kuzara uducenga nka tubiri ya teri ko icenga rya match nyirizina ni Erita tu, ariko Aimable Nsabimana. Nsabimana aratoroma, yurira stade. Ntabwo bishoboka. Ntabwo wahabonye. Ariko Eri amaze kugira confidence. Kamaze Tatu, kubyimba. amaze Oya, ariko kubyimba. Wagaha umuntu akagira no. kacomekeraga Bano abantu bakinnyi imipira. bano bakinnyi Maze kugira bano bakinnyi baba confidence. babizi bo mu ntara cyangwa se no mu yandi ma ekipe ko match nk'izi Ariko ngizi Prince nawe yarambaye. arizo zibagurisha. Niba ari ubwoba yakuye muri ya mvune. Ntagikoresha umutwe. Yaratinye pe. Ninde? Hari nka duel yagiyemo Rudasingwa, ahita ubona ko yatinye pe. Arsene si mbona yarakoze akatemo. Mwa mukinnyi wa APR umwaka utameze neza. Hari ahantu se bwa Tugume. tugume umupira, abantu baravuga bati si umutipe ni wahe? Ah, ntabwo wamwemeye Arsene kuri iriya match, ntabwo wambwiye ati byibuze uyu yarabarusha. Nibita kubabaza bivuze ko abapolisi bari igishari, abapolisi bari hano headquarter. Ni abariyo n'aba APR Oya. n'abamukura. Hari igihe amatarumu yaramubwiye ati- Abayovu. Ubu bakayitane Hari umuntu ba polisi Van Damme. wanyandikiye arambwira ati Ni akazi. Reji. Bishobora kuba bimufitemo inyungu za ba Werarisi. Niko Abo ni rero. aba CIP gusa ndi kukubwira. Hari umuntu Ni akazi yabo. Hari umupolisi yanyandikiye turi muri ya débat, arambwira ati nshimira polisi yuko iyo tujyana kuri match zikomeye kujya gukoramo akazi no kujya gufana nkabona uko ndeba Rayon. Uwo mupolisi ntawe nzi wavuga ibyo, ntawe nzi wavuga gutyo. Mbere yuko bajya Wenda mu kazi, ntifanwa- bari basanzwe bafata umupira, bakunda umupira mbere yuko bajya mu kazi. Ibyo rero ntabwo bihindura ibintu kimwe. Gusa igikombe cy'amahoro nicyo mbona ngewe nk'ikintu kizarokora amashami nagitwara. Ibitego 2-0, ikiri igitego Kuba yagira saison mbi bigo yarayigize pe. Ah, ba, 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 ba. Ubwo mwarakoze nyine. Iyo ni Gahunda polisi mwayitwayemo itwaye, neza. ariko Uwitwa itera Mashami ngo byageze ku munota wa 70 ari 0-0, abakinnyi bose abakuramo ashyira Oya, hanze. ntabwo bishoboka. Cyane. Polisi narayibonye, niyo mpamvu izaguma kuriya nayo mentalité ntidahinduka. Yavanyemo abakinnyi bose. Yabakuyemo bitwa ba Muhagiri, ba Bedi, bose bagoraga ikipe. Yitegura iki? Yahise abakuramo, aravuga ati: "Mudakubagana, mudakubagana, gahunda ni Gorilla igomba gutsinda match." Arashimashama wamubeshye kare. Hmm? Ubwo ntabwo ajya muri yatsindwa, yego. Ninde se wabasimbuje? Dufite ikibazo. Ninde wabakuye? None se match yarangira udasimbuje? Eh? Ushobora no kuvuga ati: "Abedi yari aherutse mu mvune, reka muri reserve wenda arakinnye." Kuvuga ati: "Muhajiri ni umukinnyi nshaka azamfasha." Yarananiwe. Muhajiri, oya, akina mu rundi minota 70. Ariko se arabaruhura Ramplace bakoze iki? Arabaruhura bakoze iki? Erega Akazi hari mu gutsinda match. Polisi iraramuka itwaye igikombe cyangwa ibyo bintu, ndabibabwira ntimubyumva. Erega nicyo ihatanira ubu. Icyo Ibi ni ibitego bya Uzi ko niyo Eh. niyo waba uwa kabiri muri shampiyona ntacyo bimaze ubu. Ariko icyo ndi Classement kukubwira- nta kimaze muri shampiyona y'u Rwanda reka. Umuntu ureba umupira uwuzi, uzi ko iyo imaze kugera igihe cyo gutsindwa cyane, bigora kugira ngo ugaruke muri forme zo Bisaba gutsinda. ikintu kinini. Bisaba ikintu. Y'imyumvire y'abakinnyi, maze kubona ko mugomba gutsindwa, ko ibintu byo nyine mushakisha na solution mukayibura. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo burya match 10 utakaje hafi ya zose, ahari biba bigoye kugira ngo wizere ko ku ya 11 ariho uzabikora, ngo kuko azaba ari mu gikombe cy'amahoro. Ariko twemera ko neza ko Mashami natwara igikombe cy'amahoro azaba asohoye saison ye. Ese ngo ni ukugira ngo Bugesera imanuke? Mu bakarenzi. Bizakora. Hano turi kureba match ya Gorilla n'iyi na Polisi, Bugesera. Ibitego 2-0 rero niko match yarangiye. Ikipe ya Polisi ntako itagize. Ntako itagize rwose. Gorilla yashakaga. Iriya mikino ya Polisi ariko rero nk'icyo gitego Hmm? baraborohereza rwose, urabibona ko barimo kuborohereza. Aho bati tugende. Mbona Bahise Muhajiri. bamukuramo atangiye gukorogana. Bahise bamukuramo. Inde? Ariko Gorilla ifite ikibazo. Munyifi mungarurire kufura nkwereke. Ikibazo kandi iri gutsinda. Oya. Sha. Serivisi ntayikoze. Oya. Ese se nayikoze Ari Messi? kufura ya Muhajiri mbonye hariya. Munyifi uyinterekero reka bayitere. Aha. Rekeraho, rekeraho. Atari ukuntu badefanda ba Gorilla. Utabatsinda ni Se inkuru. mwaretse tukajya ku ikipe igiye kumanuka. Dore kare. Reba ukuntu badefanda abahungu ba Gorilla babiri gusa. Hari ikipe ijya yigira inyamujyi, igatangira ntazi ibyo irimo. Iyi kipe biburamo igitego gute? Hmm? Ikipe biburamo igitego gute kubera ifite amadeshe angana gutya mu kudefanda? Ndumva ikintu kibura muri Polisi kugira ngo bafate imyanzuro imwe n'imwe. Please, uko bagenda ba Njyewe mbona ubona wagira ngo nta njyewe mwanzuro mbona wagira ufatwa ngo n'iki. mbona wagira ngo Nibo bikururira n'iyi babiziranyeho. myumvire abantu baba bafiteho. Mbona wagira ngo Imyumvire Bavuga ni ati, imwe igikombe muyifite ntiyagera kuko nta kipe niyo yaba ariyo mu ntara, Sinekereza ko niyo yaba ari ikipe izamuka. Sinekereza ko No mu umuyobozi cyiciro cya kabiri ntabwo wagira résultat gutya zikurikiranye. Umuntu wahaye Mashami contrat ni ubuyobozi bwa Polisi, bafite ibyo basinyanye. Sinekereza ko uyu munsi wa none twe twicaye kuri mikoro ariko turi kubona neza ko adakurikiza ibyo yasinye. Njye nababwiye ko naramuka atwaye igikombe cy'amahoro, nibyo ndikubwira, ibyo yasinye se Ariko burya ngo oya, turi kuvuga shampiyona, reka igikombe No. cy'amahoro tuzakivuge None se kigiye ibintu kuba. mwasinye ngombwa ko mubitegereza mpaka Mu gihe None akiri se nta mpamvu, kuko mwe murashaka impinduka n'ibiki muri contrat bitarubahirizwa. Uvuze ngo ikipe sinzayimanura, bakureka ukarinda ugera ahantu Imanuka. babona, bavuga bategereje ko uyimanura. Oya, wenda aho wafata icyemezo, Itaramanuka, ariko ikibura noneho akantu. kuva Polisi Mbese ubu ibi si ibimenyetso ko n'igikombe cy'amahoro kitazashoboka? Kimwe cya kabiri. None se si Ikimenyetso ikipe? keretse Mbese mu gikombe cy'amahoro bakina mu kabuga gatoya par rapport y'ikibuga wenda bakinamo shampiyona? Reka Ku buryo uvuga ngo muri sinuza icyo navugaga nuko bavuga ngo bafate icyemezo Niyo par timing. raporo Baranatinze. Niyo Oya, timing. oya. Timing rwose Ntabwo byagombye ari kubyara timing. abakinnyi. Hagarika nkawe Magnifique. Ntabwo ari timing. Wari bwabona Ntabwo. umutoza wungirije, abatoza bungirije ahantu henshi basigarana ikipe kubera ko gusa hari ikintu kibaye. Reka nk'uyu nguyu utwaye igikombe cya Afurika yo Cote d'Ivoire itirukana uriya mu Uvora, oya, bari batashye. Byari Bari byarangiye. batashye ibyo Fasha ntucaba. fasha umbwire bari Biriya byatumye bari hahinduka abapolisi imyumvire. bose bari muri box hariya ni bande? Ni bangahe? Nibo babona bo. Ni batanu. Nyine ni bande amazina? Ni bane uko undi ari Ura niwe gusohoka. hirya si Cukuma se? None hari n'uwitahiye rwose bati ndeba. Ati Harimo ubu yawutera ukangwaho Ntabwo amanimero yabo nk'igitsinda. agaragara. Yitaba hano. Yawutera. Ntabwo bagaragara kabisa. Bitera ninde? Umunani. Uyu ni akuki. Ni akuki. Uri urimo kwikuhunga se. Jibril uriya, uyu uri kugarukamo ni Kayitaba Bosco uri kugaruka gutyo, yegeye musifuzi ni Kayitaba. Uragira ngo Ese bagiye gukora iki? ubwo se ahuye na baro akayishyiramo? Hanyuma bariya bandi barimo ni bande? Kubw'amahirwe make ahuye na baro akayishyira muri file. Nisi ikibazo ni iki barimo kare? Burasa agiye he? Mumbwire pe, ugahita Rekura bagiye. kufura turebe. Atari ikipe ya kabiri yari iri mu kibuga. Eh, wowe uri kuba Ni ikipe ya kabiri, nta mukinnyi ubanzamo mbonamo hariya. Hari umukinnyi ubanzamo ubona? Kanze ndebe Polisi yabanje mu kibuga. Oya, Polisi yabanje mu kibuga, bazanye Polisi ya mbere yose. None se Nyine yayikuyemo reka ahandi. Abanyarwanda Ahandi nyine match bakunda yari igiye umupira. kurangira. Polisi yabanje mu kibuga, bari bafite Rukundo Nezime, bari bafite Shami, bari bafite Ndahiro Derrick, bari bafite Rurangwa Mose, bari bafite Nyamurangwa, bari bafite Bigirimana Bedi, bari bafite Chukwumodi, Nshuti Dominique Savio, Muhajiri, bari bafite Mugisha Didier na Nsabimana Eric. Hano ko yabakuyemo. Abo yagiye asimbuza rero, niba ushaka kumenya abantu yagiye akuramo, mbakurebere rwose ko Ishyaka n'umurava ngo ayimama ndaraye, ayimama ndaraye, ngo ayimama.